Nyuma yuko hafashwe ingamba zo gukumira icyorezo cya COVID akanyerezo 19 giterwa na coronavirus, aho abaturage basabwa gukorera mu ngo zabo, abandi batanga serivisi za farumasi, amabanki n'isuku bo bagakomeza imirimo yabo. Abakora koperative Indatwa Gitega isanzwe ikora isuku mu murenge wa Gisozi iho mu mujyi wa Kigali, bamwe muri bo bavuga ko icyorezo cya coronavirus batakizi, ahubwo ko ikibazo bafite ari ingaruka bari kugirwaho nacyo n'inzara nk'uko babivuga. Cyangwa nuko numva bamwe bahahamutse ngo coronavirus ngo yarateye ariko twebwe sindanaba n'uwo yafashe ngo numva noze ko numva baba bahahamutse nyine nk'ibintu bikaze cyane kuza mu kazi rwose ni ukubura uko ngira nanjye nintanu utarenda kuyicaho ariko no kuzawukora umuntu yasikaraga nawe akayikoresha umuntu akabona icyo kurya none ubu ngubu barasikaye simbona isibanga akazi kacu karasokendereye karashize rwose kandi n'ubundi twari twaribwaga twifitiye imari ducuruza none ntitukibona n'ibyo tubona ntabwo twabigurisha inzara iratwishe indwara nta n'ikintu dutwaye ahubwo inzara bari kuvuga ngo tugume mu nzu ntidusohoke nibaduhe ikintu turaba turi kurya kugira ngo tube dufite icyo kurya nyine tugume mu nzu twubahiriza amategeko cyangwa se bafungura imihanda bavuga ushaka kujya mu ntara ajyeyo tujye kurya ibijumba n'ibishyimbo umubyeyi ashobora kukubwira ati mwana wanjye ngwino were gupfira mu mujyi wa Kigali ngwino ngugaburire ku byo nahinze waba ufite uburenganzira bwo kugenda ukagenda bafunguye imihanda umuntu ashatse gutaha yataha nyine natwe tuba dufite ikibazo ariko nyine ubundi ikintu cya mbere imbogamizi za mbere ni ukukubwira ngo guma mu nzu nta kintu ufite uragumanamo kandi ufite abana ufite umuryango gusohoka nyine ni ugusohoka kuba nta kintu ufite baratubwira ati tuze gukora ikibazo cya coronavirus byo ni ikibazo usanzwe gukomeza akazi bari batubwiye ko uyu munsi ari wa nyuma wo gukora natwe tugomba kugumya tubere mu nzu nyine tugenye gukomeza kwirinda natwe nyine tutegerana cyane ndetse nta kintu tutangana mu ntoki iyo twakuza nyine ko nyine twedere ubu twicisha inzara nka twe ukuntu twaba bakomeza bavuga ko mu gihe nabo byakwemezwa ko imirimo yabo ihagarara nabo bakajya mu ngo zabo mu rwego rwo kwirinda ikwirakwizwa ry'iki cyorezo ko ahubwo bashyirwaho uburyo bataha mu ntara kwivuko cyangwa bagahabwa ubufasha burimo ibyo kurya mu ngo zabo icyifuzo njyewe mfite ni uko bashaka umuti cyangwa bagashaka ikindi kintu bakora ariko abantu babahagarika ku kazi kuko abantu ntibahagarika ku kazi abantu barapfuye rubwirizeho ngo tujya mu gipangu tukaba ku ntoki twabikubwira ngo nta muntu ugendera n'undi umuntu agera aho ngaho n'umetereza barekuye nk'imihanda bafunguye nk'imihanda cyangwa imodoka ngo avuga ati ushobora gutaha mu cyaro kuko ari ubuzima bworoshye twataha twese kuko adafite ahandi ubwo ntawahabwa bafungura imihanda abantu bitahire bajye gupfira imwe waba nyine n'ubundi ni uko dushakira ubufasha nyine wenda bakatwishyurira inzu bakaduha na kawunga yo kurya Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu bwana Professor Shyaka Anastase ubwo ari kuri televiziyo yavuze ko hatangizwe ingamba zo kureba abaturage bababaye bagahabwa ubufasha Janvier Semigabo, PTN TV, I Kigali. Tugendeye kuri icyo kibazo cy'amazi nk'uko wari bivuze, amazi ni ikibazo. Amazi atabonetse coronavirus arashobora gusprindinga up, none abaturage benshi bakaba bafatwa kandi bishoboka ko umuntu yabyirinda. Ni abaturage batuye mu bice bitandukanye bigize umujyi wa Kigali bavuga ko kuva mu kwezi kwa kabiri bahangayikijwe n'uko batabona amazi, ngo kandi bakaba basabwa ko bagomba gukaraba intoki kenshi gashoboka n'amazi meza n'isabune mu rwego rwo kwirinda iki cyorezo cya coronavirus. Iki ni cyo baheraho basaba ko ikigo gishinzwe amazi wasake cyakagombye gufatirwa ibihano ngo bitewe n'uko bashobora kubateza iki cyorezo bitewe n'ingaruka zo kubura amazi mu ngo zabo bajya kuyashaka bikabaviramo ingaruka zo kuba bakwandura iki cyorezo. Kuvuga kumva ngo iminsi ibiri yashize nta mazi ahari ni ikibazo kiba gikomeye cyane kandi hari n'iki cyorezo umuntu atabona uko ajya kuvoma bari kudusaba kuguma mu ipango so nicyo twavugaga cyane amazi ari kuba ikibazo amazi asa neza umuntu yo gukaraba kugira ngo ino coronavirus ibashe kutujya kure kuba icyo kibazo cy'amazi kigihari
twasaba nyamuneka wasake n'izindi nzego zadufasha zibishinzwe zikabishyiramo ingufu kugira ngo tubashe kwirinda icyorezo ejo bundi tutamera nk'Ubutaliyani hatanga cyangwa se Ubushinwa dore ko byabazahaje cyane n'ubwo bari kubirwanya. Wasake iramutse idakoze ibi ngibi numva leta yabishyiramo imbaraga, imbaraga za leta kubw'itegeko igategeka habeho iki, habeho kuhabwa amazi byanashoboka bakavuga uti mu tugari mu mirenge nkuko bagiye bahashyira ku masoko hano ho karabira bakabanagereza abaturage bakaborohereza kuba bajya kuvoma cyase no kuba bakizwaho amazi batiro bajya kuri kunkomati yo cyase kujya kuvomera ahantu runaka usange bajya guhura n'abandi mu byigano barwariye coronavirus. Leta ikaba yashyiraho izo ngamba rero ikaba yashyira igihamye kuvuga ati iki gihe bizabyarangiye kubona amazi guhera mu kwezi kwa kabiri amazi araza rimwe akaza ubundi akabura ubwo niko turiho neje amazi akabura kandi ureba hari ubu bwandu bavuga ati ni isuku kandi amazi adahari nyine umwandu uraboneka ariko tukaba dukeneye amazi. Amazi ni ingenzi, umwenda twambara urafurwa, isahani turiraho nukozwa, aho dutekera nukozwa, aho wicaye mbese amazi ni afite umumaro. Ubwo rero tukaba dufite icyo kibazo cy'amazi, mukaba mwashaka amazi, reba nk'ubu ngubu yo wirwa hangaha ubushaka kugira ngo ugende ukarabe. Ndetse bishobotse n'umwenda wambaye ubufuri, wagende rero ugasanga ya amazi yabuze. Ubwo rero urumva ko kiba ari ikibazo. Kikaba kitumereye nabi nkamwe nyine babayobozi mukaba mwagira icyo mukora amazi akaboneka mu bipangu muratubwira ati ntimukasoke ngo mujye hanze none se amazi azaba yabuze uzabura ufite n'umukozi umubwire tujya kuvoma hanze naza azandura bwa burwayi kandi mutubwira ngo nitugume hamwe. Ikibazo cy'amazi kijya kigeza igihe kikatuzonga cyane rwose, hari igihe hashira iminsi tubona nta kibazo gihari amazi ari kuboneka ariko hakaba ikindi gihe gicamo ugasanga amazi yabaye ikibazo abantu bahagaritse imitima ndetse ku buryo bashobora kurara bagenda butaranacya ugasanga rwose ushobora no kuba wahura n'izo mpanuka zitandukanye harimo no kuba wahandurira n'icyo cyorezo. Ubwo rero ibyo bihe yaba bitabagaho ngo bisimburanwe gutyo amazi agahora aboneka ejo ntubona amazi ngo ejo yabure umuntu yabasha no gukaza ingamba z'isuku ariko kuba amazi agera hakabura za ngamba z'isuku zishobora kwangirika ndetse no kwaguhura twangaga bikaba byabaho. Ibyo ngibyo birahari rwose ni ukuri amazi ajya abura akamara iminsi ntayahari ndetse icyumweru kikaba cyashira ukwezi kaba kwashira ariko nyuma akazongera akaboneka. Wasake gusa ijya isobanura ko hari imiyoboro iri gutunganywa igihe kizagera ikongera amazi akaba menshi kurusha uko yazaga mbere akatubwira ko impamvu hagarara barimo bashaka uburyo byaba byiza kurusha uko byari biri mbere ariko rero ntabwo ibyo byakabaye bigenda gutyo ahubwo yakabaye yiyongera batabanje gufunga yarahari. Ku murongo wa telefone twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bwa Wasake ntibyadukundira kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru bari bataragira icyo badusubiza gusa babinyujije ku rukuta rwabo rwa Twitter batangaje ko ikibazo cy'amazi ngo mu gice cya Kanombe mu karere ka Kicukiro ikibazo cy'amazi cyakemutse ngo nawo gatsata hakaba hari ikibazo cyabaye ku muyoboro w'amazi ngo ariko nabyo bikaba birakemuka mu gihe cya vuba batigeze batangaza. Ibi ntabwo byigeze binyura bamwe mu baturage nabo bahise babasubiza kuri Twitter yabo ko iki gihe bavuga ngo cya vuba kiba kidasobanutse gusa ubwo ubuyobozi bwa Wasake buzagira icyo bidutangariza ku bijyanye n'ingamba bugiye gufata mu guha amazi meza abaturage tukaba tuzabibagezaho mu makuru yacu ataha. BTN TV mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali Ndindahiro Valens Papi. Umuyobozi w'ikigo nderabuzima cya Remera gerereye mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali bwana Musabyimana Emile arasaba abarwayi bagana iki kigo mu gihe bageze kuri iki kigo nderabuzima kuzajya bashyiramo intera byibura ya metero umuntu hagati y'umwe n'undi. Iba bitangaje ngo kubera ko hari abarwayi bamwe babwirwa bakanahabwa inama z'uburyo bagomba gukomeza kwitwara muri iki gihe cyo kwirinda icyorezo cya coronavirus baba baje kwivuza izindi ndwara zitandukanye ariko ngo batangira akazi ko kubavura bakongera kugaruka abarwayi bari bagasanga ngo ntabwo bari kubahiriza aya mabwiriza ko tugira umuganga uhoraho kwigisha mu gitondo imyitwarire n'uburyo abantu bakwitwara kugira ngo byibuze turebe ko icyorezo aho turi ko cyagabana ku buryo bugaragara. Kugeza ubu ngubu turacyahangana nabyo turi kubigisha
ariko wahava kujya kubona kabona burongi baregeranye yumvikana neza rero ko kubera ko ataramenye uburemere bwabyo niyo mpamvu turi kugomeza kwigisha kugira ngo twere uburemere bwa coronavirus dore ku buryo yandura ndetse n'ibyo dushaka kwirinda by'umwihariko harimo n'iriya no guhana intera byibuze ya metero imwe gukaraba mu ntoki tegerana cyangwa se kwambara agapfukamunwa igihe ubona ugiye kujya mu ruhame rw'abantu by'umwihariko ntabwo tukakira abantu baje kwibutsa kuko bari benshi nyuma y'uko atangaje ibi ndetse no kuba abaforomo n'ababyaza barimo bakora akazi katoroshye mbere y'uko aba bantu bamwe bakora n'abadogiteri n'abandi ibi byatumye twegera urugaga rw'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda RNMU maze bwana Sheja Inosa umunyamabanga mukuru dutangariza ko abarwayi nabo bagomba kubahiriza amabwiriza nk'ubutumwa yatanze yakomeje asaba abaforomo n'ababyaza bakora aka kazi kurushaho nabo kwitwararika muri iyi minsi kandi bakira abarwayi neza saba abanyarwanda kubahiriza amabwiriza yashyizweho icyo ni kimwe icya kabiri kuguma mu rugo bafashe abavuzi bafashe abaforomo n'ababyaza kubafasha nta kindi kugira ngo bagume mu rugo bityo bakomeze babiteho bitewe ko by'umwihariko bakumira kino cyorezo cya covid ikindi saba abanyarwanda ni ukwirinda ibihuha harimo inzira nyinshi bacishamo amakuru ariko ndabasaba ko bakwirinda ibihuha bijyanye na kino cyorezo cya coronavirus bagakurikira amakuru gusa akorwa avuye kuri Minisiteri y'Ubuzima ko ni mu rwego rwizewe rutanga amakuru ajyanye n'ubuzima mu Rwanda. Si uru rugaga rw'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda RNMU rugarutse kuri ubu butumwa kuko n'inzego zitandukanye za leta n'iz'umutekano zidahwema gukangurira abantu kurushaho kubahiriza amabwiriza atanzwe n'inzego zitandukanye zibifitiye ububasha kandi zinabifite mu nshingano zo kwirinda iki cyorezo cya coronavirus kimaze kwibasira ibihugu bitandukanye ku isi ndetse n'u Rwanda rurimo. Celestin Abirusha Maboko, BTN TV, i Kigali.